mwibarize gato uri umugore waryamana n'umugabo muserebanya cyangwa umugabo ngwe nubishaka usubize hasi muri comment abantu dukunda mu buryo butandukanye reba nk'umuntu ukunda ka brochette yishushanyije imishito y'inyama z'amatungo atandukanye umubiri wose cyangwa ukunda agacupa agashyiraho ubwoko bw'amayoga atandukanye ariko nyine ntitwabitindaho ngo icyo umutima ushaka amata agura mu itabi burya mu mibereho ya muntu buri wese aba yumva hari icyo yakora ngo amenyekane hari ibikorwa bihambaye maze bikandikwa mu bitabo by'ibihangange hari n'abakora ibikorwa bigayitse ariko nabyo bigatuma bamenyekana hari ababa bakinnyi b'amafilime maze bakamamara binyuriye muri yo hari ababanyamiziki abanyamideri abasetse imbaga ariko byose bikarangira bibagize ibyogere muri iyi video tugiye kubagezaho abantu bishushanyijeho mu buryo butangaje ku buryo byagize abantu bazwi cyane ku isi ya Rurema ndetse bikaba binakomeye kuba wakwemera kuko niba ari abantu ubarebeye uko basa Icyerekezo TV inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi Umwanya wa mbere hari uwitwa Rick Genest. Uyu azi ku mazina y'amabyinirano nka Ska Boy cyangwa Zombie Boy. Uyu yari umukinnyi wa filime w'umunyakanada waturukaga mu mujyi wa Montreal. Yari umunyamuziki, umunyamuderi ukomeye. Yamaze imyaka ye yose abaho nk'uko abandi babaho bisanzwe kugeza ubwo amenyeye inkuru ibabaje yuko arwaye kanseri y'ubwongo. Maze ahabwa igihe cy'amezi atandatu ategereje kuzabagwa. Muri icyo gihe nibwo yahinduye uburyo yabonaga misi maze atangira kubaho ubuzima butangaje. Ava mu nzu atangira kujya arara munsi y'ibiraro ku bisenge by'amazu maze atangira no kujya asaba za lifuti abahisi n'abagenzi aho bwije ageze akararaho. Ubwo atangira kwishushanyaho ariko abikora agambiriye kugaragara nk'igikanka bigaragaza ko ari umuntu witegura gupfa cyangwa se ubuzima bwe buri mu bihe bya bwa nyuma. Nyamara nubwo wabonaga biteye ubwoba, ibi byatumye yamamara kurushaho maze batangira kujya bamutumira mu bitaramo byateguwe by'imideri, ibya sinema ndetse n'iby'imiziki ndetse biza kurangira yanditswe no mu gitabo cy'abaciye utuyuhigo ku isi cyo bita Guinness World Records kugeza ubwo yapfuye mu mwaka 2018 ku mwanya wa kabiri haza uwitwa Julia Gnus Gnus nawe yarazwi ku kabyiniro ka Illustrated Lady azwi nk'umugore wishushanyijeho kurusha abandi ku isi kuko 95% by'umubiri we byari bishushanyo by'abastari ba filime b'umuziki cyangwa se za filime z'abana yagiye akunda. Julia ntibyari ibyifuzo bye byo kwishushanyaho ahubwo yabitewe n'uko afite imyaka 35 yaje kurwara indwara y'uruhu yitwa porphyria yatumaga agirarije kuzuba maze uruhu rwe rukazana ibisebe maze amara igihe kirekire yibera mu nzu. Ibyo byaje kumutera ipfunwe cyane maze gushaka umuti w'ikibazo atangira kwishushanyaho. Nubwo indwara ye itari ikize ariko izuba ntiryari rikimubangamiye. Kubera bya bishushanyo byiwe yabashe guhangana n'izuba yagize ibishushanyo birenga kuri 400 ku mubiri we. Kandi ntiyarateye ipfunwe nabyo nawe ariko yaje gupfa mu mwaka w'2016 afite imyaka 66. Ku mwanya wa gatatu haza uwitwa Lucky Diamond Rich
amazina ye bwite ni Gregor Paul Mslalen, wavukiye muri New Zealand cyangwa Nouvelle-Zélande, yaje guhimbwa izina rya Lucky Diamond Rich. Bidashidikanywaho niwe muntu wa mbere ku isi ufite tatuwaje nyinshi, kuko umubiri we wose yawushushanyijeho ndetse n'imbere mu matwi n'ibigohe by'amaso atabisize. Ubu yatangiye no gushushanya akoresheje ibara ry'umweru n'andi mabara hejuru ya tatuwaje z'umukara. Yatangiye kwishushanyaho akiri muto, aho yabaga ari mu muhanda, aho yerekanaga imikino irimo kumira inkota ndetse no kugenda ku igare ry'umutende umwe. Avuga ko atazi igihe azarekeraho kwishushanyaho, ngo byaba bimaze kumutwara amasaha arenga 1,000 ari muri iki gikorwa cyo kwishushanya. Ku mwanya wa kane hari uwitwa Tom Leopard. Uyu azwi ku izina rya Leopard Man cyangwa umugabo ngwe. Kandi ngira ngo biragaragarira buri wese impamvu yo kuba yitwa Leopard Man. Uyu yanditswe mu gitabo cya Guinness de Record, yasize amateka atangaje kuko yapfuye muri 2016 afite imyaka 80. Igitangaje kuri we nuko yari umusirikare w'Umwongereza, nubwo yari afite izo tatuwaje zingana gutyo. Ahaviriye mu gisirikare ntiyigeze ashaka kuba mu mujyi, ahubwo yagiye kuba mu cyaro, aho byamusabwaga kujya guhaha ibimutunga rimwe mu cyumweru, kandi nabwo akajyayo ajyanwe n'akato gato. Yabaga mu nzu y'ibyatsi itabamo n'amashanyarazi. Ngo yaba yarahabaye imyaka 20 yose maze ahatwa ku ngufu kuza mu mujyi, ariko akajya aho aravuga ko bimubangamiye kutaba mu giturage aho akikijwe n'inyamaswa z'inkazi. Ku mwanya wa gatanu hari uwitwa Eric Sprague. Uyu we biragutangaza niwumva ko uyu mugabo afite impamyabumenyi y'ikirenga muri filozofi. Ni Umunyamerika. Ngo mbere yo kwishushanyaho, ngo yaba yarabanje gushaka gukora PhD muri filozofi, ngo ariko biza kumwangira. Gusa ntibizwi impamvu yahise ahitamo kwishushanya. Azwi ku izina rya Lizardman kubera tatuwaje ze zo mu bwoko bw'ibikururanda birimo imiserebanya, ibyugu. Gusa agatangarizaho tatuwaje ze ziri mu ibara ry'icyatsi rituma agaragara nabi kurusha ibyo bikururanda. Igitangaje kandi niko ururimi rwe yarusatujemo kabiri, akagaragara nk'ufite indimi ebyiri nk'uko ibyo bikoko bimwe biteye. Uyu kandi ngo yasongoje amenyo ye ndetse ateresha n'ibice munsi y'uruhu rwo kugira ngo arusheho kugira amagaragamba. Ngo yaba yaranagerageje no kwiteresha umurizo ariko ntibyamukundira. Si abo bonyine bishushanyije, kuko hari n'abandi bishushanyije mu buryo butangaje, harimo nk'umufaransa Etienne Limo. Nawe waba hari abo ubona bishushanyije ariko ugasanga bashyizeho biki? Ntibizagutangaze wahuye n'uwamaze umubiri we wose yishushanyaho. Hari ababikora bishimisha, hari n'ababikora bafite impamvu yabyo. Igitangaje gusa nuko abo bose babaga bafite abafasha kandi b'uburanga buhebuje. Mwibarize gato, uri umugore waryamana n'umugabo muserebanya cyangwa umugabo ngwe? Nubishaka usubize hasi muri comment. Abantu dukunda mu buryo butandukanye. Reba nk'umuntu ukunda ka brochette yishushanyije imishito y'inyama z'amatungo atandukanye umubiri wose, cyangwa ukunda agacupa agashyiraho ubwoko bw'amayoga atandukanye. Ariko nyine ntitwabitindaho ngo icyo umutima ushaka amata aguranwe itabi. Reka twongere kugusaba wowe utarakora subscribe, kandi hasi aho mu ibara ritukura nurangiza ukore kukamenyetso kameze nk'inzogera, wakora like, share na comment. Reka tugusabe rero gukora kuri ka kamenyetso kameze nk'inzogera, niba wamaze gukora subscribe kugira ngo inkuru zacu zijye zihita zikugeraho tukizishyiraho. Mukomeze kugira ibihe byiza. Ciao.